Yes, hello guys. So hari abantu benshi bagiye banyandikira ati kubera iki dushyiraho video kuri TikTok abantu ntibabashe kuzireba cyangwa se ntitubashe kubona views. Ngiye kukwereka impamvu ituma utabona views kuri video zawe ndetse n'uburyo wakora kugira ngo ubashe kubona views. Icyo usabwa nk'ibisanzwe mumaze kubimenyera ni ukubanza ugakora subscribe kuri channel kugira ngo ubashe kubona izindi video dushyira hano kuri iyi channel yanyu mwigiraho ibintu byose bijyanye n'ikoranabuhanga twibanda cyane cyane kuri TikTok. So tugiye kujya hano kuri TikTok app nk'ibisanzwe urayikandaho TikTok yawe. Nyamuneka mbibutsa rwose niba uzi kuri mushya ukabuzi bizi neza kutarakora subscribe warakererewe. Icyo ukora rero wahita ukanda kuri profile yawe, profile iri mu ahantu profile iri murahazi so nimara gukanda kuri profile yawe. Icyo ukora rero uraza hano handitse kamabereke, hano handitse TikTok Studio. Nkuko muri kubibona niho uza ugakanda. So iyo umaze gukanda hari handitse TikTok Studio, uraza nanone ugahita ukanda hano handitse account check. Nkuko muri kubibona hano. So iyo umaze gukanda rero icyo TikTok ikora ni iki? Iko igenda verifying account yawe, ikwereka ko muri video zawe ufiteho nta video nimwe ifite ikibazo. So iyo usanze video harimo video yawe ifite ikibazo, biba byiza iyo uyisibye. Iba imwe cyangwa ebyiri cyangwa eshatu, biba byiza zose iyo uzisibye, kuko izo ngizo ziba zifite ikibazo zishobora gutuma utabasha kugira views cyangwa se abantu ntibabashe kugukurikira nkuko wowe ubyifuza. Murabona yuko account yacu iri good, ihagaze neza, iri standing good. So thank you for following our community guideline and help us keep TikTok safe. So ibi bigufasha nyine kugira ngo TikTok ubwayo imenye ko nta guideline cyangwa se yamabwiriza yabo utujuje cyangwa se udakurikiza. So iyo ubonye rero bira byose ubirangije ugaruka hano inyuma. So ngiye kubereka rero iyo usanze account yawe imeze neza nta kibazo ifite, ikindi ukurikizaho ureba video ugiye gushyira. Hari abantu bajya bakora amakosa ugasanga ukuye video nk'ahandi uraje uyishyize kuri account yawe. Bira bintu ntago ari byo. Shaka video yawe ku giti cyawe wakoze uwo munsi uyishyireho izari yawe ari imwe iri kuri TikTok. So icyo cyo ndizera ko mucyumvise. Niba ukuye video ku yindi account y'umuntu nawe ugahita uyishyira kuri account yawe, so urumva ibyo bintu biba bishoboka? Ntago TikTok ibyo bintu ibyemera nta nubwo bishoboka. So iyo urangije rero ngiye kubereka uburyo ba uploadinga video yawe wikoreye ku giti cyawe yawe nyina pani y'abandi ukuye ahandi. Uraza ukandi hano kuri aka kantu kaga plus amuri kukabona kamwunyuraho nyine ugiye kwa uploading. So nkuko muri kubibona rero banza ni isura yanjye, ariko icyo tugiye gukora turaza hano dushyira ama video yacu. So video nshaka gushyiramo ni iyi ngiyi. So uyikandaho video yawe rero ukayiselectinga, ukakwereka ko yagiyemo. Wamara kuyiselectinga, ikindi ubwo nk'ubu ngubu uyishyizeho imeze gutya, ntabwo abantu bareba aya magambo neza nk'uko muri kubibona. So icyo ukora rero uraza ugakanda hano ugasa nk'usunika gake cyane gakikigira imbere kugira ngo umuntu aze kuba abona ibintu byose neza, abisome bigaragara neza. Muri kubona ko agaspace karimo dusizemo dore nga kuko kangana kugira ngo umuntu nasoma asome interuro yose yuzuye. Ndi kubere ku buryo mwaprodinga video ikaza igaragara neza kandi kindi ikabasha kugira views. Iyo birangije ibi byose rero nk'ibisanzwe ni next hano.
Nongera kubibutsa guys niba utarakora subscribe nyamuneka. Iki nicyo gihe cyo kubikora ntugakirirwe mu bandi juba uwa mbere mu gukora a subscribe. Ikintu cya mbere nanone abantu batajya bitaho ni ugushyira description y'ibyo video yawe ivuga hano muri aka kantu. Add description ugasanga usutaho ikintu nta description ushyizeho. So ubwo TikTok ubwayo nta kizagufasha nta kizerekana. So ushatse uncatse navuga ati muzabe muri maso mwese muza sorry nandike ngo muzabe mugihumeka iyo ushatse ushyiraho hashtag ugashyiraho Rwanda iyo ubishaka ariko na hashtag buriya nazo ziradufasha cyane nk'uko mubizi zituma ama video yacu arebwa cyane nyine kuko ziba zarakoreshejwe n'abandi bantu beshi nk'uko muri kubibona hano ugashyiraho hashtag Rwanda nyinshi nyine ukazishyiraho izi hashtag nazo nabonye zigira akamaro cyane kurusha ibindi byose. So yurangije rero indi step ikurikira uza hano kuri aka kantu kuri aka ngaka kanditseho more option muri ko habona hano ni hukanda hano mbere yo kugira ibindi ukora. So iyo usanze utu tuntu twose tutari select utu twose tutari select tutameze nk'uko nguko tumeze twose tujyana hari ukadusunika tukamera nk'uko nguko tumeze nk'uko muri kubibona hano hejuru nk'uko nguko tumeze. So akako si ngombwa ushatse wakihorera iyo udashaka ko biza kuri nuza yawe nyine kuri story yawe nyine kugira ngo iyo utabishaka ushatse urakihorera. So ikindi cya kabiri ushobora kongeraho wendo nabwo ubishaka naka kantu nako ni ingenzi burana ko kugaselecting aro high quality upload gushyiraho video igaragara neza aka kantu ntago kaba kari select uko byagenda kose nako ubugomba kukibuka. So iyo ufite playlist yawe washyizeho nzabere ku buryo mushyiraho playlist zanyu nayo uyishyiraho nyine ko abantu bayirebye nyine bangana n'ibihumbi magana arindwi. So kayiselectinga nayo ayo maze kuyiselectinga rero ndumva nta kindi kiba gisigaye ariko iyo ushatse hano nabwo iyo bishatse ariko I mean na kindi kiba gisigaye ariko ushatse waza ugashyiraho location ya hano video nyine iri burebwe ariko nanone abikora ubishaka iyo utabishaka rero urabyihorera for your studio. Reka dushyireho aka ngaka kanditseho for you studio niturangiza twa uploading video yacu neza cyane ibintu bibashe kugenda neza. Murabona yuko video yacu yatangiye kwa uploading video yacu yatangiye kujyaho nkuko muri kubibona hano video yacu iri kujyaho igeze hafi kuri 75 muri kubibona hano. So ubu buryo rero nubasha kubukurikiza buzakorohera kugira ngo ubashe kubona views nkuko nabibasobanuriye. Ubu buryo buroroshye guys. Nanone nongera kubibutsa niba uzi kuri mujye hano kuri iyi channel nyamuneka ntukibagirwe kugenda udakoze subscribe kuko bibubusa buri munsi kuko idakoze subscribe ntago ubona video ikurikira. So murabona ko video yacu yagezeho murabona izi video zose twashyizeho zararebwe abantu 700 abantu 400 abantu 300 abantu 500 sura abantu 500 video zose dushyiraho zigenda zirebwa bitewe nuko tuba twakurikije zira step. Urabona nk'iyi maze kurebwa n'abantu 777 nkuko muri kubibona 8,000 hano hejuru ni video ubona ko zirebwa ku rwego rugwiza cyane rwose. Ariko hari igihe umuntu usanga video imaze nk'amezi 5 yaragize views 50. Ibyo ni ibintu guys biba bitumvikana.
Gute video yawe igira views 50 kandi wayaprodinze kuri TikTok, TikTok kandi ikurikirwa n'abantu abeshi. So tutuntu rero mba mbigisha ni utuntu tw'ingenzi, mujye mwibuka gukora share n'abandi bantu ababashe kubona aya ma video tugenda tubakorera. So murabona ko video yacu yamaze kujyaho, areka tuyikindi duse nk'abayikina. Murabona ko imaze umunota. Imaze umunota wose imaze kujyaho nk'uko muri kubibona hano, ariko nta views turabona. Ani to refresh, ka to refreshing, turebe ko nta muntu urareba. So murabona ko umuntu umwe amaze kureba, muri kubibona hano. Niba video ishyiraho mu munota umwe, umuntu akaba amaze kureba, izamara ukwezi imaze kurebwa n'abantu bangahe, cyangwa zizamara iminsi 5 imaze kurebwa n'abantu bangahe. Ikindi guys, mbibutsa ko gushyiraho video imwe ku munsi atari byiza, buriya biba byiza ushyizeho nka video ebyiri cyangwa se 6 uzifite. Anongera kubibutsa kandi ko iyo utabashije gushyiraho video yawe ku giti cyawe, TikTok ntago ishobora gutuma ugira views nyinshi, kuko iyo video ufite ahandi uyikuye, ufite undi muntu wayishyizeho, ibyo bintu bizagenda bituma utabasha kugira views nyinshi. So katwongere turebe. Murabona ko abantu babiri bamaze kuyireba, bigenda bizamuka gutyo bizamuka gutyo bizamuka. So guys, ni kinaberekaga, ugize ikindi kibazo nababwiye ko munyandikira muri comment aho hasi, mbamari kubasubiza kandi murabizi ko mbasubiza. Ugize ikindi kandi utekereza ko twavugaho muri video ikurikira, nabwo uranyandikira muri comment ukambwira ngo nkeneye kuzatwigisha ibi nibi ibi nibi, ndahari nanone nkabatumikira. So guys, niyemeje muri ino minsi kubakorera video none nahagarara. Icyumba saba rero nanjye ni ugukora iki, ni ugukora subscribe buruko maze kureba video yanjye. Kandi kidi mujye mureba video irangire, ibintu byo kwihutisha video nabyo ntago tubishyigira. God bless you, thank you, hasta la vista, naho muri video ikurikira.